Urwanda mwikoranabuhanga. Kurikira ikiganiro Urwanda mwikoranabuhanga, umenye ibikorwa bya Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation, usobanukirwa ingamba ziriho zigamije guteza imbere ikoreshwa ry'ikoranabuhanga no guhanga ibishya, ubona urugo rwo gutanga ibitekerezo byawe nk'umunyarwanda ku cyakorwa kugira ngo ikoranabuhanga rikomeze kuba umusemburo w'iterambere ryihuse ry'abanyarwanda. Urwanda mwikoranabuhanga ni ikiganiro cya Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation. Ikoranabuhanga mu itumanaho rikomeje gukaza umuvuduko mu barikoresha, aho uyu munsi buri munyarwanda wese ubonye ubushobozi yihutira kugura telefoni igezweho kugira ngo ashobore gukoresha imbuga nkoranyambaga zigezweho nka WhatsApp, Facebook, Instagram biharawe na benshi cyane, cyangwa se Twitter kuri bamwe na bamwe. Uyu munsi gukoresha WhatsApp cyangwa Facebook ntibikiri iby'abantu bize amashuri menshi, kuko n'abatarabashije kugera mu ishuri ibi byombi barabikoresha byoroshye, cyane ko nka Facebook ubu ikoreshwa no mu matelefoni mato twakwita kaciriritse. Uyu muvuduko udasanzwe mu ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga ufatwa nk'iterambere ku bazikoresha, ariko ku rundi ruhande hari ikindi cyiciro cy'abantu babibonyemo icyuho cyo gukora ubujura, uburiganya, ubwambuzi n'ibindi byaha bishobora gukorwa binyuze kuri izo mbuga nkoranyambaga. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kugaruka ku byaha bikoreshwa imbuga nkoranyambaga, tubabwira uburyo bwo kwitwararika no kwirinda ubujura cyangwa uburiganya bwabakorerwa binyuze muri konti zanyu z'imbuga nkoranyambaga, ariko tunareba icy'amategeko ateganya ku bakora ibyaha nk'ibyo binyuze mu ikoranabuhanga. Njye wagezaho iki kiganiro ndi René Lambert Muhire, mbahaye ikaze. Mbere y'uko turambura iki kiganiro, reka tubanze twumve ubuhamya bw'ibintu byabaye vuba aha cyane. Umuntu yaranyohereje message dari ntarayifungura ngo nyisome, yangezeho saa 10:58, indi ngeraho saa 11:04. So urumva ko zaje mu masaha amwe, yahise kwa nampamagara, mbona mpamagawe na nimero ntazi ndayitaba. Arambwira ati wamfasha ko hari message yanjye iyobeye kuri telefone yawe ukayifuadingira, fasha ni kodi iyobeye iwawe, kandi uwo muntu umaze kudekararira turi kumwe, nkora mu irembo rwose mfasha. Icyo nakoze ni iki, nafunguye ya message ko nari ntaranayisoma, mbona yanditseho ngo business code 50726. Ndayimubwira, kuva icyo gihe nyimubwira WhatsApp yanjye ntiyongeye gukora, ko sinongeye no kujya kuri WhatsApp, aho nkenereye kuyijyaho nsanga WhatsApp ntiri gukora, pusina nabyitaho ngira ngo WhatsApp yanjye yaba expire. Nahamagaye n'umwana w'umudekarara bitwa Esther, arambwira ati kuri kunyandikira kuri WhatsApp ukambwira ngo ninkohereze 48,000 ubu yaba ari wowe? Ibyo byo byose nkeka ko wenda yamwandikiye, yamwandikiye akoresheje WhatsApp yanjye, ariko akamuha indi nimero. Uwo mwana nahise mubwira n'uwo muntu, agatima kahise gakubita, mpita mbitekerezaho uburyo WhatsApp yanjye yananiye maze guha uwo muntu izo kode. Ndavuga ni uwo muntu ashobora kuba ari umweskoro wahakinze WhatsApp yanjye ntugira amafaranga umuha. Nongera guhamagarwa n'uwo bita Liliana, ambwira ati umuntu aramwandikiye kuri WhatsApp, aramubwira ati hayi, undi aramusubiza hayi, aramubwira ati se waba uri he ko hari agaserivisi nashaka kugusaba, undi aramubwira ati ndi majerwa kuredeye. Urumva Liliana, ndambwira nti ntube wamwohereje amafaranga, ndambwira nti WhatsApp yanjye bayihakinze. Nahise ntekereza Fofo, ndambwira nti Fofo mfasha, amagurupe yose duhuriraho untangira itangazo ko WhatsApp yanjye bayihakinze, umuntu arimo arayikoresha yakabana amafaranga. Fofo wahita anambwira ati njyewe narangije kuyohereza. Urumva ni Fofo Neduije, hari n'undi mugabo nawe wamamagaye tubana mu yindi grupu, ambwira ngo nawe yamwandikiye ngo amusaba 45,000, undi ngo aramubwira 45,000 ngo nabyo afite. Urumva yandikaga mu izina ryanjye amwoherereza 20. Uyu byagiye kumenyekana yamaze gutwara amafaranga abantu benshi. Reka ariko tunibukiranye ikibazo cya vuba aha cyabaherutse gutumira abantu benshi mu nama kuri Kigali Convention Center, bababwira ko kwitabira iyo nama bisaba kwiyandikisha utanze amafaranga, ariko inama yarangira abayitabiriye ngo bagahabwa amafaranga menshi y'amadolari, abashutswe n'iki kinyoma bakacyemera batashya amarira ari yose. Ibi n'ibindi nkabyo bimaze iminsi bivugwa byatumye twongera kwegera Bwana Mukiza Edwin, umujyanama mu by'amategeko wa Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation, atubwira bimwe mu byaha bikorwa binyuze ku mbuga nkoranyambaga, uko abakoresha izo mbuga nkoranyambaga babyirinda n'icy'amategeko ateganya. Harimo ibijyanye n'amakonte y'abantu cyane cyane za WhatsApp, ugasanga umuntu konte yakoreshaga ntabwo igishoboye gukora, ahubwo hari undi muntu urimo uyikoresha. Ibi twagiye tubivuga inshuro nyinshi n'ubu turacyabisubiramo,
ubundi konti y'umuntu ni ubwe ukwiriye kwicunga arayicunga te konti igira uburyo ishyirwaho kandi umuntu ubwe niwe yishyiriraho ajya ku rubuga akishyiriraho konti ndetse akaba afite n'urufunguzo banga ibyo bita password urwo rufunguzo banga rero haramutse yagize urumutwara akarumenya biroroshye cyane guhindura iyo konti ndetse we yajya kubisubiramo agasanga iyo konti ntakiyikoresha ntabwo yemerewe kuyikoresha ahubwo ari undi muntu urimo yikoresha icyo gihe rero ngira ngo ishingiye ku cyaha cya vuba cyagaragaye umuntu yatwawe konti kabirimo gukoreshwa akaba atemerewe kuyikoresha ndetse solution ngo nta kindi bamubwiye Telecom yavuze icyo gihe bamugira inama yo gukora indi konti ariko ibyo bidakuheye kuko ya konti yari afite mbere n'ubundi igikoreshwa kandi uyikoresha arayikoresha mu bitari byiza bishobora kuba ari ibyaha kandi ibyo byaha n'ubundi bikaba bishobora kuzagira ingaruka kuri wa muntu wa mbere ari we nyiri konti bwite aha rero ngira ngo icyo twakongera gukangurira abanyarwanda n'undi muntu wari wese ukoresha izi za social media mu by'ukuri ni ugucunga account arayicunga te ubundi iyo ugiye muri account yawe ufite uburyo winjiramo niyo ugiye kuyivamo ugira uburyo uyivamo usigning out cyangwa ukalogging out icyo kintu rero atagikoze undi muntu wari wese aho asize iyo telefone cyangwa mudasobwa ashobora kuza akaba yagiye muri konti akagira ibyo akoreramo cyangwa se akanayimutwara ahubwo agakomeza kuyikoresha akayibloka aha mvuge ko icyo nasaba abanyarwanda cyangwa se undi muntu ukoresha social media no kumenya account ye akajya amenya uburyo yinjira muri konti n'uburyo ayivamo ariko nanone icyaha cyavutse nabashishikariza kwegera inzego zibishinzwe ubugenzacyaha kugira ngo byagiye bigiye gukorerwa muri konti atazabiryozwa iki cyaha kitwa phishing itegeko rihana ibyaha bikorwa bifashishije ikoranabuhanga byarabiteganyije ndetse ngo ni ingingo yaryo ya 36 itegeko rikavuga ko yagihamijwe n'urukiko hanishwe igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka ibiri n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni imwe ariko atarenze miliyoni eshatu hari kandi abashinga amakonti inkuta n'amagurupe ku mbuga nkoranyambaga bahurizaho abantu bagamije kubariganya amafaranga n'ibindi esikorokere rero ni icyaha nibyo ariko twibutsa n'abantu ko badakwiriye gushukwa cyane hakoresheje imbuga nkoranyambaga dukwiriye gukoresha izo mbuga mu buryo navuga buri smart twirinda izo esikorokere zibamo ibi nanone navuga ko ntabwo ari itegeko gusa ribiteganya ndibaza n'itegeko itegeko riteganya ibyaha n'ibihano mu ngingo y'ijana 174 ingingo ikaba ivuga ati umuntu wese wihesha umutungo w'undi imari ye yose cyangwa igice cyayo mu buryo bw'uburiganya yitiriye izina ritari ryo cyangwa umurimo adafitiye ububasha cyangwa akizeza icyiza cyangwa agatinyisha ko hari ikibi kizaba abakoze icyaha ubwo niba batangiye inama ubutaha zaba ari igitaramo cyangwa ikindi kintu mu by'ukuri y'inzego zibishinzwe zamushyikiriye arabiryozwa aha rero mu by'ukuri nkangurire abanyarwanda mbabwira ko nubwo amafaranga bakeneye ariko gukoresha buno buryo bishobora kudushyira mu mutego wo gukora ibyaha kandi ibihano byabyo ntabwo byoroshye nk'uko iri tegeko rihana ibyaha mu Rwanda bivuga ko uhanishijwe icyaha nk'iki ngiki uhanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka ibiri ariko kitarenze imyaka itatu n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni eshatu ariko atarenze miliyoni eshanu tukivuga ku mbuga nkoranyambaga kandi hari abandi biyita amazina y'abantu bakomeye ku mbuga nkoranyambaga bagakora uburiganya mu izina ry'uwo muntu biyitiriye nibyo bita impersonation kwiyitirira imyirondoro y'undi muntu cyane cyane bano bayobozi bakomeye cyangwa se babandi twita ibyamamare umuntu akaba ashobora gukoresha izina rye cyangwa se ishusho ye agira ibyo asaba cyangwa se agira ibyo yizeza abandi bantu nshobora no kwiyitirira perezida cyangwa se minisitiri runaka cyangwa se depite nkizeza umuturage ko nzajya mu nteko yenda nkakora ibitangaza nkamuvuganira ku buryo ikibazo kigikemuka mu buryo bwihuse mu buryo budasanzwe abandi yenda batajya bacamo ariko ubwo nanone ugasanga hari ibindi neganyije n'ubundi kwihutisha ya serivisi hari ibyo namusabye ariko kikaba ari icyaha cyitwa icyaha gikozwe hifashishijwe ikoranabuhanga iyo cyakoreshejwe mu buryo nyine bw'ikoranabuhanga ushobora kwiyitirira misi runaka ukabwira urubyiruko uti mfite proje zitandukanye ariko kugira ngo ube pariti y'iyi proje nawe ngo ushyire muri proje hari ibyo usabwa byumvikane neza ko misi proje ntabwo aba ari proje isanzwe aba ari proje irimo imbaraga ibi ni ibyaha bikunze gukorwa ni ukuvuga ngo icyo nabwira nanone umuntu ukoresha social media ni uko
ubutumwa bwose butambutse kuri social media ntago bari ukuri jana ku jana bagomba gushishoza cyane cyane yari ubutumwa bugamije inyungu z'amafaranga no kuvuga ngo ukibona umwirondoro w'umuntu n'ugahamye jana ku jana ko ashobora kuba ari we kuko mu byukuri ahubwo ubukuriye kurebwa ubutumwa cyo bugamije niba kuko ni byiza dukuriye gukoresha social media no mu bucuruzi ariko umuntu mu gihe akigukangurira gukorana nawe ubucuruzi runaka ubugomba gushishoza ukareba niba koko ubwo bucuruzi abukora nibihutire gutanga amafaranga ahubwo ukabanza ukagenzura ukareba ubwo bucuruzi cyangwa se iyo mishinga mugiye gukorana umuntu uwo ari we ariko nanone iyo bibaye ntabwo navuga ko umunyarwanda wakoreye icyaha nk'iki ngiki afatwa nk'indangare itegeko ryera biteganyije iri tegeko rikumira rikanahana ibyaha bikorwa hifashishije ikoranabuhanga icyo cyaha urukiko rwa kiguhamisha guhanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 3 ariko kitarenze imyaka 5 nihazabuye amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 1 ariko atarenze miliyoni 6 nubwo muri iki kiganiro twibanze ku mbuga nkoranyambaga hari n'ibindi bibazo abakoresha itumanaho rya telefone bamaze iminsi bagaragaza byo kwibwa imirongo ya telefone iki nacyo bwana Edwin aradusobanurira icyaba intandaro yabyo n'icyo amategeko biteganyaho harimo icyo twumvise vuba ngo kijyanye na sim swap aho umuntu ashobora kugenda agakora sim swap ya numero ya telefone y'undi muntu ni ukuvuga ngo wewe agahita gukura ku murongo ariko none ahangaha tukibaza tuti se ninde waba ufite uruhare hanini mu gukura uyu muntu ku murongo kuko sim swap uko tubizi ko tubimenyereye hari ibisabwa kugira ngo umuntu akoreshe sim swap ahangaha nk'umunyarwanda twumva sim swap ni ukuvuga ngo yenda batakaje nka sim card yawe noneho ukeneye gukomeza gukoresha wa murongo n'ubundi udahinduye numero za sim card yawe aha iyo tugiye kureba dushobora gusanga mu by'ukuri ushishoje ushobora gusanga harimo uburangare kuko hari ibisabwa kugira ngo bagukoreye sim swap uko mbiheruka basabaga fotokopi y'indangamuntu urumva rero niba umuntu bamukoreye sim swap ariko yatanze fotokopi y'indangamuntu kumukurikirana biroroshye igituma uyu muntu adashobora kuboneka nuko batigeze bubahiriza bya bindi bisabwa ni ukuvuga ngo opereta telekom opereta ashobora kuguha gukorera sim swap atiriwe gusaba ibyangombwa kugira ngo averifiye arebe neza ko uwo murongo n'ubundi wari uwawe ari wo wakoreshaga cyangwa se niba unabeshye yorohereze n'inzego zibishinzwe kugira ngo ushobore gukurikiranwa icyo cyaha rero mvuga ko nubwo tutagishinze telekom opereta n'ubundi iri tegeko nabyo ryarabiteganyije iri itegeko rikumira rikanahana ibyaha bikorwa hifashishijwe ikoranabuhanga ndetse akaba ari mu ngingo yaryo ya 44 iyi ngingo ikavuga iti umuntu wese utanga serivisi udakora ibishoboka byose ngo abuze itangazwa ry'amakuru ya mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa yahawe n'undi muntu abakoze icyaha uwo ni wa muntu ushinzwe gutanga serivisi harimo n'izo telecom companies n'undi muntu wese ukorana nazo kuko bareba operators bakorera ku mabwiriza ya telecom companies niyo bakoze ibyaha bafite uburyo bakurikiranwa ndetse telecom companies nizo zifatiye ya mbere kuko baba barimo kwangiza imirimo zikora niyo turegiye kureba bakoze icyaha mu by'ukuri icyaha yego ni gatozi ariko telecom company ikoresha wa muntu wa mupareta niyo yakabaye ya mbere imutanga mu gusoza iki kiganiro n'ubundi inama tugirwa ni ukurinda imbuga nkoranyambaga zacu mbere y'ibindi byose tuzikoreraho ntabwo dukwiriye kwita ku mategeko ahana ibyaha gusa kuko no kubona ibimenyetso ahanini ku byaha nk'ibi byakozwe hakoreshejwe ikoranabuhanga hari igihe bigorana ahubwo byaba byiza twirinze byaba byiza dusobanukiye ikoranabuhanga n'uburyo rikoreshwa tukirinda bino byaha kurusha kwita ku mategeko kuko amategeko uyakoresha ahanini iyo habanje kuba n'iryo perereza kugeza igihe umuntu azafatirwa n'inzego zibishinzwe ariko icyo gihe umuturage nabihomberamo ni nayo mpamvu dushishikariza umuturage cyane cyane kugira ngo amenye uburyo ikoranabuhanga rikoreshwa na serivisi zose zitangwa hakoreshejwe ikoranabuhanga uburyo zikwiriye gutangwa n'ubushishozi bukwiriye kubamo duhereye ku muturage ukeneye serivisi kugeza kuri wa wundi utanga serivisi kuko bose aya mategeko arabareba ikiganiro u Rwanda mu ikoranabuhanga mu gitegurirwa na Minisiteri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation ku nkunga y'umuryango nterankunga w'Abadage GIZ njye ukibagezaho ndihane Lambert Muhire naho ubutaha u Rwanda mu ikoranabuhanga u Rwanda mu ikoranabuhanga ni ikiganiro cya Minisiteri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation.